Ariko ubundi ibyo apfa mwemwe. Hafi buri kibi cyose kiri ku isi uyu munsi cyazanywe n'abantu. Uratekereza ko bishobora guhinduka? Bigomba guhinduka. Yewe, mbw'ikibazo cy'ibimenyetso byo gutekereza we, burya ibyo bimenyetso ninde wabishyizeho? Koko ninde wakubwiye ko gutekereza rwose? Kandi ni ibintu twakuze dusanga bihari. Twe noneho natwe ubwacu tubyishyiramo. Sosiyete yabitwinjizamo. Twumva ko neza ari ko byo pe. Tuzi ikibazo gihari pe. Cyane. Umuntu aramubwira ngo uyu munsi ni kuwa kangahe? Umunsi ni kwa kangahe? Kugira ngo ko aze gutekereza, Abanza ajya kwihumirishwa, kurebesha hirya, gukaraga amaso. Akareba hejuru. Ngo uyu munsi ni kuwa kangahe? Ah, burani ake kuwa mbere ari kuwa mbere, kuwa kabiri ari kuwa kabiri, ubwo ni kuwa kane, turi kuwa kane, turi kuwa kane. Shaka kumva nibyo pe, ni Cyane. kuwa kane. Ariko wamubwira ngo uyu munsi ni kuwa kangahe? Turi kuwa kane. Kane, kuwa mbere, nawe akajya kongera kwibarira. Nawe kongera kujya kuwa Yumva ko uhubutse. Cyane. Icyo ni ikibazo kubera ugasanga nk'abayobozi barabaza bati: "Wowe wenda executive kwaguhaye ifumbire ngo uhereze abaturage ibiro 200," bakavuga ko bahaye ibiro 20, ibindi biro 180 byagiye. Ah, hari ibintu bimwe byagiye mu Ari kagari. iriya koperative y'aborozi. Ya koperative ya aho urabona hari akagari ko Ibi bintu kuko kurwana n'ibyo utuntu two kuvuza izi noni. Nibyo byerekana ko umuntu areba gutekereza neza ko Eh? Nibyo byerekana ko rwose nyine ngo ibintu bivuye ahantu kure. Cyane. Ngo nibwo noneho ugaragaje ubuhanga bwo gutekereza. Nyine ngo warebye kure cyane. Ugasanga umunyeshuri ari muri examen. Pe, ari muri examen kugira ngo akwereke, kandi twarabyakiriye pe. Twarabyakiriye. Kugira ngo umwarimu yemere ko uriya mwana ari umuhanga. Ari gutekereza ibintu neza, ari Kabiri gusubiza. Gukuba kabiri, akajya kakireba shari akajya Akajya akubita bike gutya ku munwa. Ashaka kwiga bwe no kwiga. Agakubita. N'ikimenyimenyi. Cyane. No mu kizamini umwana usohotse mbere bahita bavuga: "Eh, turarahubutse." Turarahubutse rwose. Kandi abamaze iminota 20 gutya nta kibazo bamugezeho. Wamaze iminota 20 gutya yikubita. Yikubita bike. We nta kibazo. Icyo kintu cyo kubera iki ubundi? Kubera icyo wumva ko Tubyakire gutyo. Tuzakomeze tubyakire ko uwo muntu atekereza. Uzarebe no muri korari reka. Korari se hari abari umwuka wera uyobora? Cyane rwose. Ariko usanga nabo aho kantu ko kubanza kurebesha ahantu kure, ugasanga korari bayakiriye yarepese kuwa kabiri. Irepeta kuwa gatatu. Irepeta kuwa gatanu nimugoroba. Irepeta ye no ku gatandatu. Ku cyumweru baza mu materaniro bambaye iniforume. Bambaye neza, basa neza. babukereye. Pe. Cyane. Bamara kugera ku murongo ugasanga bayibutse batangiye bavuga ati: "Reka, reka, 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 reka. Hari akantu ko kubanza ngo Uwiteka niwe mugaba, haleluya, natwe turanezerewe, oh, natwe Oh, natwe turanezerewe, turanezerewe. Oh, natwe turanezerewe. Natwe turanezerewe. Natwe turanezerewe. Dore ko hari indirimbo ya kabiri rero yitwa Urukundo rw'Imana. Ibi bintu koko byerekana ko abantu baba bateguye. Ni ukuvuga ngo nyine bari kwiga ngo muri kwibukiranya. Ni cyane, ni ikibazo pe. No mu rukundo, reka tuvugishe ukuri, wowe urimo kureba ino video pe, reka kubeshyanya. Ugiye gutereta umukobwa, ukabwira uti rwose wenda yitwa nkande, wenda da mu izina wenda yitwa nk'uwimana, ati: "Uwimba sha, uriya njyewe wenda ni ntuwifate nabi, ariko njye naragukunze, nifuza ko wambera umufasha." Okay. Sha rero nyine nanjye ubwo ngubwo ndagenda mbitekerezeho, nzinda nzaguhamagara tuvugane, ni nanjye uriya mu mwanya wo gutekerezaho, ntaza guhubuka, nzagusubiza. Ubwo yatse umwanya wo kubitekerezaho. Ubwo urumva koko ariho sawa noneho. N'umwana utangira gukundana arabizi ko agomba kwaka umwanya wo kuvuga ngo: "Reka mbitekerezeho." Cyane. Pe, atazi nawe aho byavuye kandi. Rwose. Kandi hari nawe agukunda. Kandi nawe mu by'ukuri aragukunda. Ariko nawe yanabikubwira. Cyane. Natugisha kuri wowe umusore urimo kureba ino video pe. Rwose. Reka kwirarira. Ubajije umukobwa ngo: "Uwima, Karame. ndashaka umbera umugore." Nta kibazo, ejo rwose twanimariye wa musore. Ahita ajya kugisha inama: "Iwe, iwe, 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 umbetse uzi ko nabwiye Uwimana ngo tubane, agahita ambwira ngo nta kibazo ako kaya tuhagaze." Ubwo nyine afite inda, arashaka kuyikwegekaho. Yego rata, none kugira ngo nyine zahite ni arimo arayihungisha. Uhita uhinduka papa w'umwana ako kanya. Yego, kandi abandi bahita bavuga ngo: "Reka ngo azabanza abitekerezeho," akayamura n'ukwezi. Cyane. None baze we wewe. Nuko nyine udahubuka mwana, ahubwo ukavuga ngo sinakugiriye inama. Urumva ugasanga ni ikibazo. Wowe wakubwiye ko ntabwo wagira amakenga. Koko. Ntabyo kwirarira ntabwo wagira amakenga. Mbese ibyo bintu byaje gute mu byaje ibyo kugaragaza ngo nyine ngo kurarama hejuru, kureba hejuru, nibyo bigaragaza gutekereza, gutinza ibintu, gusubiza byihuse ako kanya umuntu agatavuga ngo ntabwo wabitekerejeho. Niba se n'umubwira ati se turajyana mu mujyi cyangwa tujyana? Turajyana. Nayo ni inkora gusa pe. Uzi ko mbwira ngo mujyane mu mujyi agahita kwemerera. Ni ikibazo. Kandi amubwira ati tujyane mu mujyi. Uretse ndaza kubyigaho yenda nko mu masaha 12 waza kumbaza, yenda naza kukubwira tu. Ntago sinabikwizeza. Urumva ako karagara akubwira ngo sinabikwizeza. Uramwubaha ukumva yuko nyine ngo aribwo ngo ari umuntu ngo ureba kure wiyubashye. Ibyo bintu mu by'ukuri byavuye he? Nimba uzi ikintu witinze umuntu pe, mubwire. Ntawe byo gutwara igihe, rega turi mu isi y'ibintu bigomba kwihuta. Ibintu byose ni iterambere. Rwose bikihuta, ibintu byose bigomba guhinduka rwose.